bamwita Babu Rwanda umwe yavuze ngo yaravuze we Babu amagambo ye yanze no kumva mu mutwe ko nahise mvuga ati uwo muntu ibigambo avuze abibwiye gye wa mipango icyogere mu nkuba ngo Yesu kwiza nta kunzwe ngo baramushungera ndamubonaho no mu garive ngo baragushungera sha Babu, what about Fungir? Go to Fungir. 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 Go to Dumba. Ibyo umugore kubera gushaka kunchingira abagore bro umugore oya njye ni umuntu ndakuranye we business nago muzi nago nzi kwa umugore wa umbwira ngo umugore yampa oya ariko abagore ufite abagore benshi Dumba afite abagore benshi nyine bishobora ngo ube specific umbwire ngo nuwa nanye ngomeza mvuga umugore wa mutima we nubyiteho okay sawa no kuvuga ngo Mucho, tumishire hande jawa nuwa mugwe. Oh ya. Dore kasukuri. Wajivuga nhanja aliko. Ye chivazo te kasuku uwe. Che. Ichivazo chawe kasuku. Dore niyomafuba mngangu. Niyomafuba kwa. Niyomuchoma vuga ngo niyomafuba hanyanga. Nga uwe mamu iwajiwera. Babase mabikubugiri. Kasu. Babase mabikubugiri. Do. Reka mbwire du mutazabyitiranye mure nkundwa dore abagabo barankunda icyo cyo kintu cyo nimunagitinde abagabo sibyo uretse mikweri abantu pinga mucho ndeke gukoresha ijambo kumwanga none abantu mwese mupinga mucho mwandike wo mucho manimbwa bure turarure ibintu giye gukorera Ntibariwe ntibashobora abaforominga dumba abantu baforongwe dumba bagaforominga bakasuku ugurumba bana ni wakunyitimbwa jamhai nkada dumba wamwumvise mucomavuganiraga wamwumvise ahubwo mucomeri kubera iryo jambo uvuze kubera iryo jambo uvuze bashobora kuyikwita ariko nari nzi ko bagukunda oya Yo kunkunda ho barankunda ntabagabo baneho noneho abanyarwanda abantu bari hano ndashaka mucoma mu mubwiza ukuri mu mubwire ko mu mwisi bwo wabibonye ibintu baragukorera mucoma hama hamwe sasa mari ncuro bari mo ndi top G bro hama mucoma ndamubwiye reba wavuze top G ubundi mucoma reka kugira umuntu utagomba gukina nawe muri ino mihanda Ni dumba. Dumba wase na. Utamunye utagiye. Wowe nyine aragutinya ariko ibintu byo kuvuga ngo umuntu akunzwe, umuntu ukunzwe ogi. Ni njewe ogi. Gira mucomanga komeza soma muri comment ibintu bari kumukorera. Ariko buriya dumba, urumva dumba,
muri umuntu z'icyaka suku buriya neza buriya ni cyana cyiza nta utagikunda cyizi yaba unkunda kubi kasuku oya none wareka mbasobanure kasuku wariwe kasuku akubera umwana mwiza iyo abona nako nako kukubera umwana wobe ntacyo bimaze ariko yashowe kubera umwana buri yakubera n'umwana iyo abona kukubera umwana mubi uzabantu nanga yewe mu buzima ndumba njye narabikubwiye nanga abantu bagira ubwenge buke ari abantu ubona nyine ukabona ko afite ubwenge mucoma ariko bari waramutamo we ndiwo abantesha ariko niwo ino like igiye kurangira ndumva tutumba cyangwa kandi kandi tuvugira ibintu binini ah igiye kumema igiye igiye kingana iki harabura n'umuntu tumwe cyangwa imiri gutye eh do tuva cyo wayitangiye kare tuva gutangira kandi karayibuka tumba cyangwa kandi karayibuka kandi tuvugira ibindi bintu binini